Nge uko nabibonye nge nabonye hari nk'abantu bamwishe baza kumumanika hariye. Bara no bugizi bwana binago yahuye nago uyahura nago yahura ku gitekimeze kuriye. Umuntu uyahuye unaramubona nuko nago abasha kugwana n'iki n'umugozi. Namasara turumbuka. Abo ni bamwe mu baturage bo mu ngo bagisenyi wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo mu gitondo cyo kuri wa gatatu mu mudugudu wa Rubavu akagari ka Rubavu babonye umurambo w'umusore batamenye imyirondoriye uri mu kigero cy'imyaka 28 umanitswe mu giti bagakeka ko ngo yabayishwe n'abagizi ba nabi barangiza bakamumanika nyine uko byagenze. Twebwe mu gitondo twumvise ko hari umuntu uri hano ku Kanyarutambi mu kagari ka Rubavu k'umuntu amanitswe mu giti. Niko twaje rero tuhageze kuko tubona umuntu bamushyize umugozi mu ijosi amanitse mu giti. Niyo mpamvu twaje kubera ko ntabwo twakumva inkuru nk'iyo ngo turicara. Niyo mpamvu muri kubona abantu benshi baje kureba ayo marorerwa yabaye hano muri aka kagari ka Rubavu. Njyewe mpanyura mu gitondo narindi ku igare nasanze abamotari ari benshi cyane bahagaze bari kureba hejuru. Noneho nanjye ndebyeyo mbona umusore uri mu mugozi amanitse mu giti. Njyewe uko namubonye basa nk'aho bari bamunaganitse kubera ko iyo umuntu yiyahuye agwana n'umugozi mu ijosi cyangwa se agatera akaguru ari gusamba ariko bamu yari yirambuye kandi asa nk'aho ari gukandagira hasi. Abo baturage bavuga ko impamvu bashingiraho bavuga ko yishwe n'abagizi ba nabi barangiza bakumanika mu giti ngo ari uko nta kimenyetso bigeze babona kibagaragariza ko ngo nyakwigendera yaba yiyahuye. Nta kintu kigaragara ko yahagaze ari kwiyahuriraho kubera ko iyo bisa ngo we yiyahuye ku giti cye wenda twari gusanga wenda nk'amaboko yaragiye kuvamo nk'umwuka akarwaniriza wenda ari gushikuza nk'umugozi ariko ndi harameze neza uri kubona ko n'ubundi yaje kuhamanikwa ntabwo bivuga ko awiri waba wiyahuye ku bushake hariya. Umuntu ubundi wiyahuye umuntu wiyahuye iyo age gushiramo umwuka kubera ko umugozi guba guri kumukurura cyane akora hano mu muhogo ashaka kugira ngo awufate ariko umugozi gukanga gukamuniga bagasanga wenda na hano yiteraguye n'inzara mu muhogo. Oya nabi n'ibinyetso babihari nabi n'ibinyetso babigaragara uretse kuvuga ati yuriye amaze kurira aragenda arizirika amaze kwizirika arirekura cyangwa se akagenda gagara nk'uko kintu runaka yamara kwishyira mu gozi cy'akintu akagihirika. Ubu nta kintu gihari hariya kabisa cyagaragaza yuko umuntu yashobora kuba yiyahuye hariya wagira ngo ni umuntu wabanje kumwica arahamuzirika. Ibi ni indengakamere natwe byadutunguye. None ibirenze ibyo baramuzana bamumanika uruhande rw'akagari bivuga ngo mbega bari kwatwanduriza akagari kacu bagaragaza ibintu bitandukanye. Mwe mubabajwe nuko abamanutse uruhande rw'akagari. Nabyo ni indengakamerereka ni ikibazo. Icyakoze bakomeza bavuga ko ngo buri wese yagakwiye kuba ijisho rya mugenzi we mu guhangana n'ikibazo cy'abiyahura cyangwa se bamburwa ubuzima n'abagizi ba nabi. Dufatanye mbese gucunga umutekano wacu muri rusange. Kubera ko ni ikibazo cyacu twese kandi tugihuriyeho ntabwo ari cy'umuntu runaka ahubwo nasabaga ko n'ubundi twafatanya kugira ute kurinda umutekano nk'abantu dufatanyije ubusugire bw'igihugu cyacu. Dufatanyije buri muntu akabizisho rya mugenzi we tugafatanya gucunga umutekano duhereye mu rugo iwawe kuko ibi birarenze. Itangazamakuru riganira na Tuyishime Jean Bosco umunyamabanga nshingabikorwa w'umujyi wa Gisenyi yaduhamirije iby'aya makuru avuga ko ngo bakimara kubimenya bihutiye gutabara bari kumwe n'inzego zitandukanye. Aho twabimenye rero twahageze turakurikirana ariko inzego z'igihugu cyacu zirakorana ubwo twamenyesheje inzego z'ubugenzacyaha ngo zidufashe gukurikirana kandi tunashimira inzego zacu kuko bahageze vuba ubu dutegereje ikizava mu iperereza. Ntabwo nshobora kwemeza ngo umuntu yishwe cyangwa se ntiyishwe, icyo dutegereje ni ibizava mu iperereza kandi twebwe icyo turi gukora ni ugukomeza gukurikirana niba koko haba hari umuntu byihishe inyuma cyangwa se niba ari abaturage bananirwa kwihanganira ibyababayeho bakaba bashobora kwivutsa ubuzima. Ibyo byose biracyakurikiranwa n'inzego zibishinzwe. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko biteye agahinda kubona umusore ukiri muto yiyahura cyangwa se ngo akamburwa ubuzima n'abagizi ba nabi. Ni ikibazo kubona umuntu w'umusore ungana kuriya twari dutegerejeho iterambere ry'ejo hazaza tukamubona ari umurambo amanitse mu giti.
Jacques Tuyishime. Iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Rwoga. Hashize ibyumweru bigera kuri bitatu umugore atawe muri yombi azira gukubita ifuni mu mutwe umugayo bashakanye byemewe n'amategeko. Kuri ubu afungiye kuri station ya Ribu ikorera mu karere ka Ruhango. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo uyu muryango uhorana amakimbirane adashira, ariko ngo intandaro y'aya makimbirane bivuga ko aturuka kenshi na kenshi ku mitungo, ndetse ariko nanone akavuga ko ngo ikibazo nyamukuru gituruka ku gucana inyuma aho umusaza witwa Mwikarago Viseni atunga agatoki umugore bashakanye byemewe n'amategeko, ariko ngo amufashe inshuro nyinshi asambana na musanzire we. Ibi ngo nibyo byateje amakimbirane mu muryango wabo, kugeza ngo umugabo yaje kwirukanwa mu rugo n'umugore bashakanye maze ngo inzego zibanze zijya kumucumbikishiriza. Ejo no kuri name yarayibonye Rubwiza ise ankubita hano ifuni hano mu ngaha ifuni umukobwa ahita ankubita ibuye ngiri ubwo nahise Ribu yahise na guverineri bahise banjyana kwa muganga Nyanza. Umugabo we bitwa Fidel dore nguyu n'umugabo we umugore wanjye buri kanya bakankubitana bakampubitana sikatatu sikane sikatanu inshuro zirenga igihumbi. Uyu musaza witwa Mwikarago Viseni avuga ko ngo nubwo babatandukanyije ariko ngo baje no kubagabanya imirima yo kuzaza bahingamo. Ngo mu gihe cyashize nibwo yagiye gushaka imyumbati yo kurya yagera amazi asangamo umugore we, maze ngo bararwana karava umugore nga mukubita ifuni mu mutwe. Uyu mugabo ngo byaje kurangira agiye kwa muganga, kugeza aho ngo yaje no kujya gutanga ikirego agaragaza ko umugore we yamukubise. Uyu mugore nibwo bahise bamuta muri yombi kuri ubafungiye kuri station ya Ribu. Naragowe cyane rwose naragowe jyewe gufungwa kuko yatwawe n'ubuyobozi n'abana aba bakobwa babiri aba n'abakobwa banjye nabo n'umuhungu wanjye nabo Baraka yarambabaza kuganira n'agahinda cyane. Ese babona batabangamira abana kandi iyo bagiye ni gihe basiga bateje ibibazo, sinzajya mu nzu ngo ndyame abana barare ku gasozi barira babuze n'icyo barya. Nubwo uyu musaza Mwikarago avuga ibi abana be baramunyomoza, avuga ko ngo ahubwo papa wabo ari uteje inkeke mu rugo kuko ngo iyo amaze gusinda avaho inzego z'ubuyobozi zamucumbikishirije maze ngo akaza agatera amabuye ubundi ngo akadukirana nyina ubabyara akamukubita. Besha ababeshi gute ntabwo twamukubita turamwanga siko tumukunda barabeshya niba yanabikoze ni ukubera gushotorana kwe bisiriye kunyengwa mu mafungwe ni ya makimbirane yo kuva aho ari akaza agatya amabuye mu rugo. Ubwo yateye amabuye mu rugo arangije aramasohoka asohotse amutera amabuye n'undi atora ibuye ryari riri mu ruhande ararimutera te hano. Niba barabashije gukura umuntu mu rugo kuyirinda amakimbirane umuntu akaba avaho bamujyanye akaza gutera urundi rugo. Mu byifuzo by'aba bana bakagaragaza ko mama wabo yagakwiye gufungurwa maze akakomeza akubarera dore ko ngo bakiri bato kandi ngo ariwe bajyaga kubacira inshuro maze bakabasha kubona ibyo kurya. Ibyo niyo aba divorce nago papa ya mama ho n'ubundi yajya avaho bamuhaye akaza n'ubundi mu rugo kwa mama. Icyifuzo cyanjye nuko mama agomba kurenganurwa akarekurwa agatakaza kare abana ko kwizi saha kuva anafungwa abana bose bavuye mu ishuri izi saha n'ubu avuye angaba babwiye ngo ejo ngo azazana imodoka abajyane mbese nge ndabaza ari wowe na Yema Ribu ni yawe. Ku ruhande rw'abaturage batuye muri aka kagari ka Rwoga bo siko babibona, ahubwo nabo bagaragaza ko uyu musaza ahohoterwa n'umuryango we urimo umugore we ndetse n'abana be kuko ngo bakunze gukubita uyu musaza ngo none babona uyu musaza hatagize igikorwa ngo yazagwa urwantambi. Umwanzuro nuko umwe ya mwebwe abayobozi mwagerageza mukareba uko mwabakiza mu gatandukana naho ubundi bazicana mwezi cyundi umva icyaha azagisabira imbabazi n'ubundi no mu mudugudu hari agisabiye imbabazi yagisabiye imbabazi ikayi rwose barayanditse asaba imbabazi uriya mugabo we oya n'ubundi imbabazi bazazimuha nk'uko twari twazimusabiye hari haruguru n'ubundi Viseni nk'uko twamusabye ngo ababarire umugore we niwo mwanzuro twafashe ugahagurikira abantu niba bwabigisha niba byagenda gute kandi
Visenyi wibuke mwe tuvuganye turi ku muhanda kwambiye ngo Ruwiza natakwica uzamwica warabimbwe nago nkubeshyira bose wajyaga kwa John tanyica nzamwica na etira bise none bona rero rero leta yagakwi kubikemura kirika batari cha leta yagahagurukiye twagiye tubyirwa kenshi nk'abayobozi bazazana tubabone ihari nubwo bavuze ko sikare bazanze Ugeza kuri ubu ntacyo ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango bwigeze bushaka kudutangariza byinshi ku by'iyi nkuru aho ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV Kayitare Wirarisi ariko ntiyigeze atwitaba mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru ibyumweru byirenze ari bitatu uyu mugore witwa Uwitonze Maria Louise ikekwa ko ngo yakubise ifuni umugabo we mu mutwe maze akamukomeretsa ubu yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano aho abaturage batuye muri aka kagari ka Rwuga bakamusabira imbabazi basaba ko yarekurwa akagaruka akarera abana bakiri bato abakobwa yasize mu rugo bonyine iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu kagari ka Rwuga ndi mu ntara ya Majyepfo Ni bamwe mu bagabo twaganiriye mu kagari ka Mucaca mu murenge wa Rugenga bari wa karere ka Burera bavuga ko muri aka gace hari ikibazo cy'abagore bamwe bananiranye bageza mu masaha ya saa 8 z'ijoro bakiri mu tubari dore ko n'urutonde rwabo ruzwi maze bataha bagashyira ku nkeke abagabo babo ibituma hari bamwe mu bagabo babona bibayobeye maze bagafata umwanzuro wo kwahukanira mu gihugu cya Uganda abagore bajya banywa bakaya saa 7 saa 6 gusyo ndetse bakagira ubwo babashira babasekura utundi buri abagore bananiranye hano mu santare ibaze kugira ngo bagere igihe inama irema babasumbire mu nteko bataba abantu noneho byageraho abagabo kubera ko umugabo aze kungoraga amamufunge benshi bagenda batoroka ibyo byo kuvangura mu rugo by'abaturanyi abandi bagiye he niko bimeze rwose ni benshi ahubwo baragiye n'abataragiye bahari aho ngaho umugore atasaye nese uramuvuga ati nyabona ndaje no kuri ribu Urareba kavuga kuti nubona kugira ngo nzafungwe reka nigende ukaba wigirira imbara se nuvuga ngo abagore bashaka kuba bagabo ni kuvuga ngo nuri se nk'umugore uje mu gitondo isanga isa gitaza ijoro bavuga ko ari umugore wawe mwarasezeranye mu byukuri Icyifuzo cy'abaturage barasaba ko inzego zishinzwe gukurikirana bene ibyo bibazo bijyanye n'ihohoterwa kuzakomeza gushyira imbaraga mu kwigisha mu buryo buhoraho ndetse no gusuzumana ubushishozi ibibazo nk'ibi kuko ngahora ubw'abagore bamwe biyoberanya maze bakagaragaza amarangamutima kandi aribo bahohoteye abagabo babo ribu cyane cyane izabigenzure yumva abagabo cyane nabo kuko abagore iyo baje gutanga ikirego cyabo bahagera barira bakareba marira cyakugwa habaho ubujanama hakako bakabana bagura wenda bakabajyana ahantu bakabagira inama cyamba ho kabaho inama za buri mutsi kuri bo ku ruhande rwa bamwe mu bagore twaganiriye bavuga ko hari bagenzi babo bitwara nabi nubwo ngatari bose aho batanga inama ko ikiruta byose ari ukuzuzanya n'abagabo babo ngo rero ntari bose umuntu uzumva ko azaba azagira iterambere mu rugo rwe azubaha umugabo n'umugabo yubaha umugore ntari bose ariko abagore ni benshi bamwe umugore afite umugabo ari mu rugara ryamye umugore ari muri bare umugore ari mu kabari ari gukeza byakomeye kandi afite umugabo aryamye mu rugo ubwo sibyo ngibyo ntago birenze Kuri iki kibazo umuyobozi wungirije w'akarere ka Burera ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mwanangu Théophile avuga ko bakomeje gushyira imbaraga muri gahunda yo kwigisha abaturage abagabo ndetse n'abagore babashishikiriza kwirinda ubusinzi ikindi kandi ko n'abagabo bahohoterwa n'abagore babo bakwiye kujya batinyuka kugaragaza ihohoterwa bakorerwa kuko ngo hari amategeko arwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose Niko dukomeje kwigisha abaturage kwirinda kujya mu ngeso z'ubusinzi twaye umutungo bawujyana mu businzi umugabo wawumva afite ihohoterwa ari gukorerwa n'umugore nawe aregerwa n'amategeko kuko hari amategeko ahari arwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose Nubwo ngo muri uyu murenge wa Rugenga bari wa karere ka Burera hakorwa inteko z'abaturage bakagaragaza iki kibazo cy'abagore bamwe basa n'abananiranye ndetse ngo hagakurwa n'urutonde bakabanenga mu ruhame cyakora ngo usanga hari abadashaka guhinduka ndetse no kwisubiraho bitwaje kumva nabi ihame ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye Erega nubwo bavuga ngo n'uburinganire umugabo n'umugabo mu rugo n'umugore n'umugore mu rugo Gaston Irembere BTN TV